gukurikirana igice cya 12 cy'umukino ubumenyi bwuzuye ubujiji. Ikinamico baho n'izigamije gushishikariza imiryango kuboneza urubyaro, kurwanya inda ziterwa abangavu, kwigisha ubuzima bw'imyororokere ndetse no kudatererana abangavu bahohoteye bagaterwa inda. Yo, ntamenya koko nibwira umugenzi. Nimukurikire umukino. Urakaza neza mugabo mwiza. Umunyororo urawucitse. Yo, mbega ukuntu wananutse we. Ndakiraho. Arabivuga sura bizi. Urakoze mugore mwiza. Ndagushimira gusa uburyo wakomeje kunyitaho kugeza kuri uyu munsi mfunguwe. Ese abana banjye bari hehe nyirama? Abana barahari. Harerima. Nagombaga kubikora. Nose kurira ko ntacu tukigira bitewe n'imyitwarire yawe mibi. Ariko nyirama, umwanzuro n'umwe. Baraje babone ko nahindutse. Inshuti zongeye kugira ntizigira umubare. Ariko nyirama, nakubaje abana banjye bari hehe? Harya wambajije abana? Sandrine nawe araryamye urabizi ko kuri we. Gato nawe arimo akundura ifumbire hara hepfo. Ngaho bwira Sandrine aze ansuhuze dore hari n'icyo nshaka kumubwira rega. Ntabwo akiri ubanye na Sera. Nyirama, ibyo wabiritse koko. Ibi byose sinkina byibuka nge nabaye mushya. Nzaba ndeba da. Reka nze mubwire gusa umenye ko kuri intege zabaye nge. Aje mukuzaniye. Mana mfasha. Sinzongere gukora icyaha cyose cyatuma nongera gufungwa. Uretse ko hari ahantu nari mpakeneye pe. Ngira ibyo musora rwose. Yewe, nzize ariko byuka ngo araje. Nanjye reka nkuzana agasururu. Siko nani bagiye ko nakakuguriye di. Nyomba se umugore mwiza yewe. Kazane nari ngakumbuye rwose. Kumbwira na gato. Yewe. Nawe arubara. Yo, Sandrine wabyutse? Komana, kwaya ntaruka kurya muko. Se ko atinya kwinjira muri salon gusubiza papa wawe. Yesu umunara bari wose mama. Tambuka winjire ma. Yewe uzwagira ngo naraye nikoreye ibintu. Ugomba kumera nk'abandi babyeyi bose injuru ryo gusubiza papa wawe. Ubusubu niyazanye amagambo ye, nizeye ko atazanye amagambo ye. Aha, ngo yarahindutse ma. Humura mwana wanjye ariko usiko nabahamuye koko. Ntugire ikibazo rwose narahindutse. Ntago ndi bukubwire nabi. Komera. Dore mbese Sandrine nta soni. Ese ubwo wamobe uransuhuza nkaho mperutse. Impobera mwana wanjye. Yabuze papa mbarira nonse. Ngeza kuzwaho. Kuva naba ari ubwa mbere nsuhuje umobera. Uhoya rwose nari mbakumbuye. Ubanza warahindutse byanyabyo pe. Ahubwo mwana wanjye. Ngupfukamye imbere pe. Mbanje kugusaba imbabazi mbikuye ku mutima nkaso. Kandi nawe rwose unyubaho uzime. Narabatereranye sinakwitaho nk'umwana nabyaye ndetse n'abarumuna wawe ndagenda nterera iyo mperanwa n'amayoga gusa. Ariko rwose mwana wanjye ndagira nkumenyeshe ko nahindutse pe. Shaka ko bishoboka byose warahindutse pe. Oya ni papa. Aho upfukamye ugaca bugufi gutya koko. Yawe Mana nukuri no habwa icyubahiro nyagasani. Yo. Papa. Ubu ntabwo uzongera no kujya mu kabari. Uhuye rwose nzajya nkazana hano ngasomere rimwe
na mama wawe twicaye ndetse namwe nkurikirana ubuzima bwanyu. basi nizere ko bari abana nabo batazamera nkanjye papa mwiza. Hoya ahubwo uko uhindutse nibi byaka kanya gato gusa. Mbega Sandrine uzi ko nari ngukumbuye. Sandrine wabyibushye cyane. Yo sha Sandrine warabyibushye cyane. Uko wagira ngo uri umudamu we? Nyumvira n'ukuri ngo ndi umudamu. Ni iminsi mike ariko n'ubundi. None se bimeze bite? Murantunguye kuza hano pe? Ninde wabarangiye hano? Oya sha maze njye nari mpazi gusa nuko nari ntarahagera. Ibaze ko ngiye ari ubwa mbere mpageze. None se Sandrine umeze neza? Meze neza nta kibazo n'ukuri. Mwebwe se mumeze mute? Gusa ndi kubona disi mwarayendutse mwabaye abana beza. Ntawamenya ko mujya munashihurana. Sha Sandrine byari byacyagiye no kuri pe. Ubuse tutagushihuye koko ahubwo umva neza ikintu kituzanye sha. Sha Sandrine nawe ngo sindi kubyumva pe. Hey? Sandrine uko mumbona natongoye pe. Kubona Grace na Harisa bigize utwana twiza. Muri kunyoberanyaho cyangwa mwarahindutse? Oya chérie, nubundi turi bashya. Ngani mumbwire ndabumva nta kibazo. Uzi ikintu kituzanye hano? Sandrine tuje kugusaba imbabazi. Yego tuje kugusaba imbabazi. Nukuri pe turapfukamye. Sandrine tubabarire nukuri turapfukamye pe tubabarire nukuri. Shana bivuze ko muri kontongura rwose. Mana yanjye. None se mwakoze ibiki bako? Sandrine nawe urabizi neza ko ariko twagushoye mu busambanyi. Tukakurarura tukakwijyana ku bigabo none bakaba baraguteye inda Sandrine. Wavuye mu ishuri kubera twebwe wari umuhanga. Twarinda itateguwe n'ibindi n'ibindi. Sha Sandrine twumve nukuri kw'Imana pe. Turabizi ko twakubujije amahirwe menshi. Sha ubu ngubu nibwo turi kumva uburemere bw'ibyo twakoze. Nukuri pe. Naso none birandenze pe. Sha wirira Sandrine. Twabaye bashya wirira. Gusa Grana ukuri sinabarenganya pe. Ninjye waje mbasaba ko. Ninjye waje mbasaba ko nasa neza. Namwe munyereka rero aho ngomba guca. Kandi ntabwo nabarenganya nanone kuko mwatumye igisubizo cy'ibibazo byose nari mfite. Rero ibyo mwakoze byose ninjye wabyiteye. Kuko nta mugozi mwigeze munshyiramo. Sha wivuga byinshi. Byihorere turabizi ko ari twe twakorariye. Iyo utaza kuraruka ubu ukiri umunyeshuri. Nga basi ndababariye nimuhaguruke. Yo urakoze sheri wacu. Nukuri pe urakoze cyane Sandrine. Yose rega si mwebwe. Ni papa kandi nawe naramubabariye. Namwe rwose ndababariye. Uzi ko tugipfukamye. Oya nimwicare nukuri pe. Muhaguruke. Ari ni muhaguruke. Gupfukama ahubwo se Yesu. Amaguru ntiyabariye muhaguruke rwose pe. Ahubwo se amakuru yanyu nimumbwire kuno mumeze. Sandrine uri kutubaza amakuru. Amakuru yacu ntayo. Ubu tumaze iminsi muri gereza. Kuki? Abari turi kumwe n'abagabo. Abagabo bo barirutse. Kandi twebwe nubwo twari twujuje imyaka y'ubukure. Ababyeyi bacu nibo basigaye. Bari kubabaza impamvu twabaye indaya. Ndumva disi mwarahuye n'ibibazo. Ariko humura byose bizagenda neza. Kandi ndabashimira kuba mwagize n'ubutwari bwo kuza konsura mugasaba imbabazi. Imana ibahe umugisha.
yemwe muceceke ndabona baje. Uzi ko baje koko. Muraho neza. Muraho. Ni byiza ko mumeze neza ariko nanjye mpora ngira ikibazo hano. Banabatumije kare kandi nkaba mbona abaturage bagitesi batitabira. Ibyo rero bikaba bitera ikibazo cy'uko ibibazo dukemurira ahangaha byongera bikagarukirana kubera ko mwese muba mutitabiriye. Ndagira ngo mumaze kumenyera uyu mushyitsi, si ngombwa kabibwira kuko ndabona ntabashya barimo. Ahubwo ndagira ngo ababwire icyo yabatepfunyikiye agaseke yabazaniye ngaho nakomeze muhaye ijambo. Arakoze mujyanama, ngira ngo mperutse hano hari ibibazo twabonye. Ariko ikibabaje nuko ngarutse nsanga byariyongeraho kugira ngo bikemuke. Urumva ko bidashimishije na gato. Mu byo mvuga sintinda. Ndahera ku kibazo cyo kwa Imana. Ngira ngo ibyo twamubwiye nta na kimwe yakurikije. Kugeza afunzwe, ubu mureba hanga harafunzwe, akatiye igihano cy'imyaka 2 gisubitse. Byavuye ku bibazo byiwe mu rugo byo kutita ku muryango wiwe. Ariko rwose ureshye byo rwose byari no kunanira pe. Winca mu ijambo uragira igihe cyo kuza gutanga ubuhamya. Mwa baturage mwe ni ngombwa ko mugomba gukemura ibibazo bitabaye ngombwa ko hitabazwa amategeko. Kuko mwisi turimo yiterambere ryihuta bigeza ahangaha koko. Ni ngombwa ngo mujye mwumva ruko habaye kwitabaza amategeko. Action. Nukuri tuba tugomba kwibwiriza muyobo kandi tugasenga Imana ikadufasha. Reka nkomeze. Natunguwe no kumva ngo uwateye Sandrina inda n'inshuti yiwe Rwema birirwa basangira umunsi ku munsi. Gusa murumva yuko birababaje cyane. Gusa nubwo twagerageje gushaka ibimenyetso by'uko harera Imana yaba ari we watanze umwana we. Inama nabagira buri wese abijisho rya mugenzi we. Mukumira icyaha kitaraba, twite ku nshingano dushinzwe mu ngo zacu. Bitabaye ibyo twese tuzisanga turi mu nzego za leta. Ngaho ni mureke twumva ubuhamya bwa harera Imana. Murakoze nubwo rwose nabaye umubyeyi gito ndabanza mvuguruze bimwe mu byo Musinga yaravuze ariko nukuri kw'Imana mbore Sandrine umukobwa wanjye ntabwo nzi uburyo umwana wanjye Sandrine yahuyemo na Rwema. Ikindi yenda mbanje kubasaba imbabazi rwose ku myitwarire nagiye ngaragaza ariko aho nari maze iminsi mfungiye ndagira ngo mbabwire rwose ko nize kandi ngiye kwisubiraho kandi mu gihe kitarambiranye rwose muzabona impinduka. Nyiramana wanjye we nzajya nananyura hano mu isantere muhetse rwose munyizere ntimukomeze kumfata nka harera Imana rwose nubwo harera Imana ariko natwe tugomba kugiramo uruhare rwose. Gasa Ndakumva mama. sinkubeshye bimaze kundenga pe. Umuntu w'umugabo amara amezi 3 yose atarakandagira mu rugo n'inshuro n'imwe. Ntituvugana kuri telefone, SMS ayohereza rimwe mu cyumweru. Ubu koko twabwirwa n'iki ko rena n'uyohereza. Wanasanga yarapfuye Gasa, ntitwabimenye. Nabwo ni ikibazo gikomeye mama. Guhangayika kwawe ndakumva. Ariko nyamara papa ariho kuko ahora avugana na Sandrine. Ngo bavugana na Sandrine? Wasanga ari n'amabeshyo. Batanavugana none se ko namubwenga mumve tuvugane. Ntiyabuze icyo ambwira. Ngo se wamenya bapanga iki ubwo ngubwo. Hoya mama. Shyira umutima hamwe. Yarapfuye ndabizi Sandrine ntiyabyihererana. Ahubwo akira imbuto tube twirira. Jya numva bavuga ngo umuntu twitiye ari imbuto ngo abyara umwana umeze neza. Gasaro rwose ndumva umaze gukura mwana wanjye. Ndibuka ukuntu wari umfiriyeho umunsi nkubwira ngo ko papa ari we yateye Sandrine inda. Oya mama wibinyibutsa. Ariko maze kubyakira pe.
nuko wenda papa we yayiteye umwana naho ubundi byari byiza. Twari twarabuze urubyaro mu gihe kinini, none abana babiri bagiye kuboneka rwose igihe kimwe. Nabyo ni byiza, ariko mama wasanga atari babiri gusa, mushobora kubyara impanga. Nta muntu w'iwacu wabyaye impanga. Ibaze ka Sandrine kagiye kubyara ubwa mbere kakabyara impanga. Mana we. Ahubwo si Imana yazakoze igitangaza nkibyarira impanga we. Mama nawe rwose uransetsa. Erega impanga ntizireba ngo ni ubwa mbere umuntu agiye kubyara. Gusa kuri wowe niyo Imana yaguha impanga enye. Mama, iyo telefone ndi kumva iri gusona si imwe yawe? Uzi ko ari iyanjye, reka nyitabe we. Ngo alo? Haski. Ko numva w'imyezi ukamukupa ninde? Gasa, uzi ko ari papa wawe? Nyuma y'amezi 3 arumva yampamagara, ubwo se arumva twavugana iki? Ngo ariko mama nawe ujye ugabanya. Ntabwo umwitaba. Ngaho mpereza we hano mwivugishirize niba udashaka kumuvugisha. Ndumva ntabona icyo muvugisha pe. Nta magambo mfite yo kuvugana nawe rwose. We muvugisha nyine, we nisi ko muvugisha. Kanze mwihamagarire. Ese ko numva itanacamo mama? Ahise ayizimya se? Ese? Ariko mama ndabona yohereje message ngo mu minsi mike turamubona. Ngo mu minsi mike? Ubu se afungiye iki telefone koko? Mbega yo menya nkamwitaba pe. Yo, mbega umwana mwiza we. Dore ko abagabo bihakana abana. Umva, uyu ni Rwema wagiye mu ndarigaragura pe. Sha, Rwe nubihakana nzomerwa. Nukuri ni mwiza cyane. Gasa, wabonye musaza wawe? Yo, mbega umuhungu mwiza. Mama arasa na papa nukuri. Nibyo se Gasa? Nukuri mama Gasa, uri intware pe. Ukuntu witaye kuri Sandrine byanshimishije cyane nukuri. Uyawe ndi mubyeyi ntago yari kuhagera, ariko wowe ndabona bigushimishije. Erega nyirama mwana n'uwacu, amaraso n'umugabo wanjye rwose. Tuzamwitaho. Mugenge ifite ubushobozi tugomba kuzamwitaho cyane pe. Nukuri nanjye ndagushimiye mama Gasa. Wanyitayeho nk'umwana wawe nukuri. Nange ndishimye cyane. Kumbyariye gasaza kanjye Sandrine. Gusa mbabarire Gasa. Sinari narigeze nkubwira ko papa wawe ari we wanteye inda. Nukuri mbabarire nukuri. Aya nta kibazo Sandrine. Nyirama, ise w'umwana ntaraza ko mugomba kuva hano habonetse wiyandikisha nka se w'umwana? Yewe, ndawe hase mugabo kigishije nkana. Urabona Rwema yatinyuka kugera hangaha ko kubona batahita bamufata ngo bamufunge. Yegora, ariko mu mwandike yanyibwire ko ari we wayimuteye pe. None se mu Magasa ufite nimero y'indangamuntu ye? Ntayo yarayitwaye. Kandi nta na nimero ze mfite pe. Mwana wanjye ari n'umuhungu cyangwa n'umukobwa? Shyano raragwira. Yambi mugabo mwiza, ni karibu cyane. Oh, yambi papa. Mbega umwana mwiza. Umwana wanjye muterure. Muga mwandike ninjye wewe papa we. Akiri indangamuntu. Ni kwa mugowe ko mbona uteje umutekano mu cyano. Ndabona ari n'abapolisi. Muraho neza. Umugabo witwa Rwema n'uyu? Ninjye rwose ntimwirushye. Oya ambara amapingu tugende rwose. Igihano cyose mu mpanda cyemera.
ndacyemera rwose. Bakwambika amapingu tugende. Bayobozi rwose mumbabarire. Mama Gasaro mwese mumbabarire rwose na Nyiramana mumbabarire rwose. Iki gice mumaze kumva cyanditswe n'itsinda Fasaco. Umutoza w'abakinnyi ni Gendahayo Vincent, naho wafashe amajwi ni Jean Baptiste Nshimiyimana. Tubashimiye ko mwakurikiye umukino, nimugire ijoro ryiza.